بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد الشمني كوزو نبي الله سبحانه وتعالى amahoro n'imigisha bibe ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ku muryango we no kubasangira ngendo be no kubemera bose bazakomeza gukora ibikorwa byiza nk'ibyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Mje kuri mbere yuko natangira mbanje kwishimira umwanya tugiye kuganiriramo n'agaciro nkuha na cyane cyane yuko ubutumwa buvuye aha mpamya yuko bugera ku ntego kurusha hariho hose mu Rwanda, niko mbikeka, si hame ariko niko mbikeka. Ikiganiro gisabwe gutanga cy'uruhare rw'urubyiruko mu kubaka ubuyisilamu nicyo nari kuvuga gusa, ariko ntibiri bunkundire kubera ko mu gitambutse hari byinshi numva nakubakiraho. Ikiganiro gitambutse cyari cyiza cyane, ariko muri byo ndi bugerageze gutanga umuti w'ibibazo byagombye kuba bisigaye. Icyambere duhere ku itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala, kwemera, kugira imani niwo musingi ukomeye wubakirwaho buri kintu. Nta ruhare ushobora kugira udafite ukwemera. Muri bunyihanganire biganiro byanjye kenshi birasesereza kubera ko mba nshaka kugera ku ntego neza no kuba ntizeye yuko nejo nzaba ngihari. Icyo ndi buvuge rero nzajya ngisesereza ngikomeretse rwose, nkigeze no kwigufa sawa uw'Imana washoboje kumva ikinyarwanda acyumve. Imani ivugwa hano yo kwemera Imana, ndashaka kubanza kwifashisha aya ya Qur'ani. Imana subhanahu wa ta'ala ibwira bemera muri surati Nisa uhereye kuri aya 66. Imana subhanahu wa ta'ala iravuga iti, uroye uko mwicaye gutya, basiramu kazi inyuma, basiramu imbere baraberewe, buri muntu ari muri imani igeze hejuru. Ariko hari iki Imana ibivugaho kuri imyitwarire mufite? Hari n'ikibaziho mwebwe mutiyiziho. Muri 66 muri surati Nisa Allah aravuga ati, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbitan idhan لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. الله سبحانه وتعالى arabarebuko muturiye gutya na imani zabishe nibiremba n'ingofero n'imyitero n'ibintu byinshi cyane, avuga ati Allah aramutse abategetse, turamutse tubategetse nonaha nkuko mwicaye gutya, ngo buri muntu wese nahaguruke yiyice. Ko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaka ko mumwemera, buri muntu wese nakuremo roho ye nona. Ni bande bari tayari bakwita bayikuramo? Ubwo mubanje kubitekerezaho ni bake cyane. Ni bande bari tayari kuba yahita avuga ati bismillah, roho iragiye kubera Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah batera inkunga. Awikhruju min diyarikum, ngo cyangwa mwese nonaha nimuhaguruke mugende mutibyanyu, mutamazu, mutamamodoka, mutamafaranga, mutimishinga yose mwari mufite.
ni bande bari tayari guhita babijugunya kubera Allah? Allahu akbar. Ariko Imana yarangije ivuga ngo ma fa'aluhu illa qalilun minhum, nta babikora uretse bake cyane. Abantu batangiye kuvuga ati sasa amawayiza aragwira hayayo kutubwira ngo twiyiceyo ni namna gani tena. Wagombye kwemera Allah subhanahu wa ta'ala kuri urwo rwego, ku rwego rwo kubusabwe roho yawe utabitekerezaho, ku rwego rwo kuba usabwe ibyo utunze byose uhereye ku gato na kanini usabwe kubita kubera Allah, wabita utabanje no kubitekerezaho. Ayikomeza igira iti ma fa'aluhu illa qalilun minhum, nta babikora uretse abantu bake cyane. N'aba bamanitse Imana ni yibizi niba babikora, Allah ni ubizi niba babikora. None urekuze wumva igisubizo ngo walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, nyamara iyo baza gukora ibyo babwiwe, niba Mwenyezi Mungu atanze itegeko ukemeza neza yuko iri tegeko rivuye kwa Allah ari we waritegetse, ngo iyo baza gukora ibyo babwiwe lakana khairan lahum, nibyo byari kuba byiza kuri bo. Iyo usabwe roho yawe ugahita uyitanga ntacyo utekereje, usabwe umutungo wawe wose ugahita utanga ntacyo utekereje, nicyo cyari cyiza kuri wowe. Noneho rekuze wumve rero, rekuze wumve yuko mu Bisilamu ntabwo ari ukwemera ibintu bya santima byo kwishimisha gusa. Avuga ngo je wallahi dufite imani Ramazani, wapi? Ari ni nka bya bindi by'umuntu kwikirigita agaseka, ukajya wikirigita ugaseka ngo ubunagize imani, ubu nanjye nzajya muri aljana. Wallahi la, urabeshye. Abo bateye batyo rero, abo bateye batyo, la atainahum min ladunna ajran azima, nibo bonyine bazajya mu ijuru. Turacyumvikana neza? La atainahum min ladunna ajran azima, nibo tuzaha ibihembo byacu bikomeye kurusha ibindi. Naho uwasabwe roho akabitekerezaho, uwasabwe umutungo akabitekerezaho, uwo ntabwo arimo. Wala hadainahum siratal mustaqima, ni nabo tuzayobora inzira igororotse. Siratal mustaqima abantu benshi nibayisaba kenshi, wabara inshuro maze gusoma alhamdu wazibara, ariko ikizakwereka yuko alhamdu usoma zitagerayo nuko udahinduka, nuko udahinduka. Urabona iyo urimo usoma alhamdu, iyi ngi dusoma dusari, igizwe n'ibice bitatu. Igice cya mbere ni ukubanza gushimagiza Imana, alhamdulillahi rabbil alamin, ishimwe n'ikuzo ni ibya Allah we murezi w'ibiremwa byose. Ibiremwa ni ibintu byinshi cyane ntiwabivamo. Arrahmani, nyirugutanga inema nziza za hano ku isi, amamodoka, amazu, ubuzima, abana, amashuri n'ibindi. Arrahimi, nyirugutanga impano zo ku munsi w'imperuka. Urumva ukuntu umushimagiza? Maliki yaumiddin, yewe mwami wo ku munsi w'imperuka. Iyaka na'budu, nukuri ni wowe wenyine dusenga. Wacyumvise icyo? Wa iyaka nasta'in, ni nawe dusaba imfashanyo mu byo dukeneye byose. Ubwo numva kumaze gushimagiza, ugiye gusaba rero. Ihdina siratal mustaqim, tuyobore inzira igororotse. Siratal ladina an'amta alayhim, inzira y'ababandi wahaye neema zawe, inzira y'intumwa n'abahanuzi. Iyo alhamdu yawe wasomyiza kuba yemewe, ubakakanya wari kubusa n'intumwa z'Imana n'abahanuzi b'Imana. Wari kuba cyambaye kora nkuko babivuga, wari kuba ugenda wabyimbije amabere mu gatuza nkuko babivuga. Ese aba basore bari kuba bagenda barereza ipantaro, cyangwa murabikeka yuko hari intumwa y'Imana yagendaga yambaye pocket? Murabikeka? Impamvu wambara pocket nuko ibyo usaba atari byo, kandi urabisaba utabikuye ku mutima. Impamvu uyu mukobwa ashobora kwambara kora cyangwa uyu mudamu akagenda yambaye bimwe bibyimbisha amabere mu gatuza,
nuko azi neza yuko ibyo avuga abwira Imana ngo nyobora inzira igororotse, inzira y'intumwa n'abahanuzi. Urabikeka yuko hari umuhanuzi wasaga nawe? Nta nubwo ushobora gutekereza uti intumwa y'Imana cyangwa umuhanuzi w'Imana yabaga asa gutya. Gereranya twumve. Ndashaka nk'umuntu umwe ku buryo bwa vuba cyangwa mbaze n'uyu turi kumwe. Ugereranyije ukeka intumwa z'Imana zarambaraga zite, zasaga zite, zitwaraga zite ku mategeko y'Imana? Subiza vuba. Urugero natanga ni wowe. Okay, nanjye mfiteho gakeya. Iki cyanwa abantu benshi baseka, iri ni idarapo. Nta ntumwa y'Imana yabayeho yakubaga ubwanwa, ntayabayeho. Hari n'ibindi bintu abantu bihangirishije abagabo bose kwiyogoshesha uruhara. Iki kintu ntabwo ari sunna. Ahubwo uroye ukabaza abantu bize science barangiza ubuzima. Aba bantu bahora bambaye idegede ku mutwe ntabwo kiriya kintu ari sunna. Ahubwo barangiza. Intumwa z'Imana zarangwaga no kugira ubwanwa no kugira imisatsi myinshi, ku buryo unagarutse muri science wasanga uko hari ubwanwa n'umusatsi hari imbaraga z'umubiri uri burimo gutakaza. Turaza kureba impamvu y'icyo kintu. Noneho byumvikana umuntu uzasoma alhamdu by'ukuri nuzasaba Imana ati Mana ndagusaba utugire nk'intumwa zawe n'abahanuzi bawe, akagerageza kugira gute? Kubigana, kwambara nkabo, kurya nkabo, kugenda nkabo, kwemera nkabo, gukora ibyo bakoraga, akagerageza kugera ikirenge mu cyabo. Mbanza icyo kintu cyumva neza. Ariko noneho dukomeze, wumvise uko bibaye? Iyo se alhamdu uri busome n'ubu mukanya nidusari zuhuri. Ghairil maghdubi alayhim, uturinde kuba nk'abo warakariye. Entre parenthèses, abayahudi cyangwa abayisiraheli cyangwa abantu b'abanyaburayi mwita. Nibyo? Abatandukanye nabo urakeka ko abasa n'abayahudi bicaye aha nibo bake cyangwa nibo benshi? Nibo benshi basoma alhamdu, bigaragara yuko alhamdu basoma ntibaba bayikuye ku mutima. Ufite abantu babiri, ufite abangaba bambaye uku basuku bemera iku bakundi bibameze bati. Iyo mbivuga gutyo urabyumva. Baba star mbese. Babita abastar ibyamamare. Nyamara no kwamamaza idini ry'Imana wabicyamamare. Ntibishoboka se? Ukeka ko kuri iyi si hari umuntu w'icyamamare kurusha intumwa y'Imana? Isi yose yirirwa isabira ngo sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Abamuzi n'abatamuzi bose baramusabira. Hari icyamamare kumurusha se? None igice cya mbere abo ngabo bavuga ngo utugire nk'intumwa z'Imana n'abahanuzi, nibo bajya muri sunna bakabaza ngo intumwa z'Imana zasaga zite, zakundaga ibiki, ziyegerezaga Imana gute, bakagera ikirenge mu cyabo. Abagore b'intumwa y'Imana, hari aya shehe yari kuba yasomye ariko nuko umwanya wabaye muto. Uzi ukuntu Imana yabwiye intumwa y'Imana ku bagore be? Iri muri surati Ahzab aya 59. Iravuga ngo ya ayuhan nabiy kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina min jalabibihinna kay la yu'rafna fayu'zaina. Aya iravuga ngo yewe ntumwa y'Imana bwira abagore bawe. Turacyari kumwe abagore n'abakobwa bawe. Yudnina min jalabibihinna, bihishe mu bizibaho byabo. Uhishe umuntu ntamenye uko uteye, niba ufite amabuno manini cyangwa mato, niba uteye neza cyangwa nabi, niba ufite ibi nibi cyangwa utabifite. Niko aya babwiraga. Bihishe mu bizibaho byabo kayila yurafna, hatazagira umenya uko bateye akabatoteza cyangwa akababuza amahoro. Umugabo ni igisimba, iyo amaze kugushima araguhiga kwa hali na mara zakubone. Niwanga ku mafaranga azaguterura, niwanga gutera imitoma, niwanga guteza igipande. Apfa kuba yafashe umwanzuro, ntaho wamucikira. Umugabo yafashe umwanzuro ku mugore, ntacyo umugore yakora kugira ngo amucike. Kuko ashatse yaguterura ntibishoboka se, ashatse yakuguririra ntibishoboka se, ashatse yajya kwa mwarimu akagukubita igipande, byose birashoboka. Biba bitewe nuko yamaze kukumenya, akamenya ko hari ahagushakaho. None rero abagabo b'Abayisilamu basoma alhamdu n'abangaba basomye alhamdu bakagerageza gukora sunna no kugera ikirenge mu cy'intumwa z'Imana.
hamwe nuko ubaba bigerageza mufite amazina mubita. Na hano cyane cyane muri uyu mujyi turimo bafite amazina babita. Iyo babonye umuntu wagerageje kugira sunna kwambara ikanzu no kugira gute babita amazina. Ntabwo nzayo mubita kuri ubu ngubu nzaya kera. Babikabyo barakabya bagira sinza boroshya ni bande baba boroshya ibyabo cyangwa ibyabase nta wamenya cyangwa baba boroshya imishinga bazanye nta wamenya. Bumvise ko Imana yavuze ngo ghayril maghdubi alayhim, undinde gusa n'abayahudi. Nuvuga ngo umuhungu w'umusilamu Mana undinde kwambara kariya kantu kagutya, undinde kwambara bya bikweto bitambitse, undinde kwirimbisha imirimbo yose yabo banyamahanga. Wacyumvise icyo ngicyo? Bishaka kumvikana ngo uyu mugabo w'umwisilamu wirimbisha utuntu two kwirirwa yambaye bakariro wisi ku mupira na hehe, uyu ntabwo arimo, sibyo? Undinde gusa n'abayahudi. Bishaka kuvuga ngo ubwo wasabye kugira gute? Niba batebeza ipantaro ngewe ndambara ikanzu, niba yambara ishati yitebeje ngewe sinyitebeze, niba yambara agacupa ngewe sinkambara, niba yambara ndatandukana nawe neza 100%. Sicyo ko byabaye. Noneho dukoze imibare dusanga ahubwo abenshi dufite mu musigitara abayahudi kuruta uko abayisilamu. Wala dhalin, uturinde kuba nk'abayobye. Entre parenthèses iki abakristo. Sawa? Uretse ku mazina umuyisilamu urahangaha umusore w'umuyisilamu atandukaniye n'umusore w'umukristo. Reka ntanga urugero nyohera haguruka. Wowe ninde wahura n'uyu muyisilamu akamutorera isalamu ku muhanda? Ntacyo duheraho. None se ninde wahura na Shesha bana akamubwira ngo Yesu akuzwe? Wakibaye icyo kintu? Nuvuga ngo jewe mfite uko nsa nuko ndamutswa kandi nta ubihakana, nuriya nugushakisha cyangwa ukamugonga gutya kandi bakita gute hari bakaga kubita gutya kari akana abanyaburayi bagacururiza mu rumogi. Wallahi niko babikora iburayi gira gutya akabukurebe. Nura bagira gutya akongera kagira atya. Kuri systeme agasogoto kabakaraha n'akanoti karaha. Ahita kubita atya bwa mbere akamuhereza, bwa kabiri buri muntu agahana. Gahita agira atya kiki. Nuvuga niko abantu barimo kugenda babigenza. Yicarira. Bivuga ngo rero niba ko kuje gusoma surati al-Fatiha wagombye kuba abo wifuza gusa nabo wishushanyije nkabo. Sawa? Abo usaba Imana ngo ikurinde gusa nabo ukazirinda kwishushanya nabo ku buryo bwari bwo bwose. None ikintu cya mbere rero ku ruhare rwa Kisilamu cyo tugomba kubanza kububakaho nukubanza kukubakamo imani. Ukagira ukwemera, ntuzagira igihe na kimwe ugira ibitekerezo ku mategeko y'Imana. Igihe cyose ubwiwe amategeko y'Imana ukaba sami'na wa ata'na, turumvise kandi turumviye. Impamvu Imana yahereye kuri roho zanyu n'ukubera iki? Nuko mwikunda cyane. Umuntu aramutse abaye tayari guhita yiyica kubera Imana, hari icyo atatanga se? Umuntu aramutse abaye tayari gutanga ibye byose kubera Imana, hari icyo atareka se? Nta na kimwe adashobora kureka. Hari natanga wenda nk'inkuru ebyiri cyangwa kisa ebyiri muri Qur'ani. Hari aya mukunda gusoma cyane muri surati Yasin. Muri surati Yasin hari umugabo uvugwamo. Uriya mugabo avugwa ko yari umubaji yitwa Habib. Qur'ani iravuga ngo iz arsalna ilayhim ithnayn, igihe twabohererezaga abahanuzi babiri fakadhabuhuma bakabahakana fa'azzazna bithalith, tukabaha n'undi muhanuzi wa gatatu faqalu inna ilaykum mursalun, bakavuga ati twebwe twatumwe n'Imana. None abahakanya babwiye gute? Qalu ma antum illa basharun mithluna, mwebwe nta